Ikintu gihari ni kimwe: bana n'abantu neza. Niba ubanye na Taikun neza, bana n'undi muntu neza, bana na Lucky neza. Ntabwo bikuraho ngo niba ubanye na Lucky neza ngo ese ngo ndaza kubana na Taikun neza. Nta muntu n'umwe, bro, uzakubuza kubana n'abantu neza. Njyewe uyu munsi mbana na Ben, mbana na Bruce, mbana na Alex, Uncle Austin, Fiacre bateguye igitaramo, urabubona iriya ni team yose ya Ben. So Kenny ni inshuti yanjye. Kenny ntabwo bishobora kumara iminsi 3 tutavuganye kuri project runaka afite nshyashya, akambwira ati: "Urayibona gute? Urabyumva gute?" Tukabyumva, twarangiza tukavuga ati: "Ni fresh." Akambwira ati: "Tugiye gukora iki ngiki, tugiye gukora iki ngiki, tugiye gukora iki ngiki." Coach Gaël ntashobora kumpamagara ngo sinimwitabe cyangwa njye muhamagare sanyitabe. Man, iyo niyo spirit yo kugira ubuzima bwiza, yo kugira ubuzima nyine uruhutse. Ariko man, uzi kujya ahantu wabona nka Bruce nyine ukabura amahoro, bro, kandi nta kibazo afite, nta n'ikibazo mufitanye, wakukumva nyine biragoye. Uzi kujya ahantu wabona Ben ugashaka kumwisha inyuma, kandi biragoye. Ni waramwisha gute se ko Abanyarwanda turi n'abake, ko nta embouteillage tugira y'abantu ngo uvuge ngo babaye benshi ngo ndamubuze? Wapi, arakubona muri arena, niyo yaba avuye kuri stage hahandi muri backstage hariya musohokera, araza kukubona. So ikintu kiba gihari, we ibanire n'abantu neza.